Kuku muraho umeze neza ndizera ko mumeze neza aho muherereye hose ubuzima ukomeje kubafata bien nanjye meze neza ndashima imana niba kandi utameze neza ufite ikibazo se urwaye cyangwa ibindi bibazo byabyo byose nagusabira ko umera neza imana igufashe kurengere ugire ubuzima bwiza ubuzima bwawe ukomeze kumera neza idi mbaraka ku bayisilamu bose nubwo nyivuze nyuma hashize igihe ireidi yararangiye ireidi mara iminsi itatu uyu munsi ni uwa kane yararangiye ariko nibwo mbashije kubonana namwe ndagira mbifurize ireidi nziza nk'uko abantu benshi bamaze kwimenyera rero abayisilamu tugira ireidi ebyiri mu mwaka so iyi yari ireidi ya kabiri nifuje kubasangiza uko yagenze iyanjye nk'uko iya mbere nayo basangije n'iyi nifuje kuyibasangiza kugira ngo tubane murebe uko yagenze so mbahaye ikaze rero njye nitwa SAUDA mbahaye ikaze kuri All Love SAUDA uko mwabibonye rero twatangiye turi mu nzira tugenda ireidi twifuje kuyizihiriza hanze ya Kigali nk'uko iyo ubushize twayizihije hagati n'inshuti zacu iyo twifuje kuba twayizihiriza hagati muri famiye tukajya hanze ya Kigali nk'uko mubibona twagiye ahantu hitwa ikarongi ku Kibuye yego twayifeteye hagati nyine muri famiye nashatsemo famiye y'umugabo wanjye ubwo ni belle famiye yanjye ariko ndanjye ni famiye yanjye ko namaze kuyinjiramo by'umwereko njyewe famiye mvukamo ntago batuye mu Rwanda niyo mpamvu mutajya mubona mbagaragaza ariko umunsi nagiye kubasura nzabagaragaza cyangwa umunsi nanjye bansuye ntago batuye mu Rwanda bose niyo mpamvu buri gihe mubona ntarabagaragaza ariko nanjye ndayifite famiye mvukamo so iyi ni famiye y'umugabo wanjye famiye yanjye nanjye kuko yamaze kwinjiramo iba yabaye yawe nibyo twahisemo kuyifetera ireidi kuyifetera hagati muri famiye yacu tujya ikarongi aho ni kuri Cleo hotel yitwa Cleo ikarongi hotel nziza cyane nayirekomanda umuntu wese wifuza kujya gusura ku Kibuye ibintu byabo byose ni byiza bafite customer care bafite abantu bavuga neza bafite abantu olala ibintu byabo byose ni byiza pe nayibarekomanda hotel nziza iri ku mazi urebe iyo sunset izuba ryari ririmo rirarenga rirengura ireba rirasura ireba olala ni heza cyane naharekomanda umuntu wese ushaka kujya gutemberera ku Kibuye so baratwakiriye rero batwakira neza cyane twe twakoze reservation bisaba kuyikora mbere twari twayikoze dusanga baduteguriye neza nubwo twatinze kubera umuhanda ugikarongiye baba we abantu babishinzwe mu nshingano zabo n'ukuri bazareho ko bakora witwa Gilbert niwe twakiriye yatwakiriye neza cyane namushimira abantu baho bose pe ibiryo byaho ni byiza biraryoshye cyane biteguye neza mbese urahagira ugahita wumva ugeze mu rugo ukisanzura urumva twari twajyanye abana barabareka bakisanzura murabizi kuna abana birukanka ahantu hose barabareka bakisanzura rwose kudeshapo kuri timu ya Cleo yose wumve ko tubashimiye so nibyo twagiye kuri Cleo n'abana bacu bose abanjye aba belle sœur wanjye na wa beau frère wanjye numwe urumva ireidi yacu yagenze neza cyane ndizera ko namwe aho muherereye hose ireidi yanyu yagenze neza mwishimanye n'imiryango yanyu n'inshuti zanyu reka mbareke mukomeze murebe ibyiza bitatse Cleo n'ibyiza bitatse Karongi ni heza cyane usibye icyo kibazo cy'umuhanda
ariko ngo hari undi muhanda ujyayo nuko nawe ngo ubamo amakorosi menshi twatinye kuwucamo n'abana ayo makorosi umuntu wafashe no foto nawe namuha 10/10 ni nziza urabona igaragaza umuntu wishimye igaragaza yafashe moment yako kanya iryoshye ni nziza pe umuntu wayifashe nawe namuha 10/10 so nuko rero haba hagaragara ninjoro muri Cleo hagaragara neza cyane bwarakeye tujya twagomba kujya mu bwato ubwo nibyo tugiye kujyamo umunsi wakurikiyeho reba hano belle sœur Zainab SAUDA mukazana Belle sœur Aïcha. Say hi. Hello. On love Sauda. A vlog. Here. Have your mommy go to Mucheva? Rani Muche. There are no baby. Suzaban. Nava Suzi. I'm already man of an enemy. Edi Mubarak kwa Islam. Edi Mubarak, Edi Mubarak, Edi Mubarak. Ubwato bwo muri Cleo urabona ikivu ukuntu gisa neza urakireba gusa kumva akayaga kumva ukuntu kivuga derrière l'océan ukuntu urabona ukuntu gisa ukuntu akayaga ko mu kivu uhita wumva uruhutse pe uhita wumva uruhutse ni heza mu kivu ni cyiza ubwato bwiza ubwo n'ubwa Cleo ubwo twari turimo ubwo bwato n'ubwa Cleo ariko ni bwiza olala umuntu wadutwaye umwana mwiza cyane njyewe team yose ya Cleo umva bose coup de chapeau vraiment aho bose nyine ni biyo famiye yanjye aho muri kubona belle-mère wanjye nawe mwamubonye n'umugabo wanjye finally yaje kuri kamera nubwo aza yihishahisha ariko yaje so nibyo barakujyana niba ushaka icyo kunywa hari ahantu muhagarara aho ngaho tugiye kugera muhagarara bakabaha icyo kunywa muri mu bwato ubundi mugakomeza ni ukuri mva nabarekomanda gutemberera ku kibuye ko hari igihe tuvuga ngo dutembere dufate amavacances cyangwa dufate aka
weekend cyangwa iki tugiye hanze y'igihugu tutabanje kureba ibyiza biri mu gihugu cyacu kandi naho ni heza cyane hariya turenze yitwa ngo akarwa k'amahoro ndumva yuko batubwiye twagombaga kureba inka zoga mu mazi ariko malheureusement umushumba arabura zo ntago twazibonye ariko sava nta kibazo ibindi byose byari byiza ibyiraidi yacu uko yagenze nuko ndizera ko namwe muri herere hose iyanyu yabagendekeye neza n'imiryango yanyu so nibyo rero nibyo bya vlog yanjye uyu munsi ne nabateguriye nago nafashe gufata utu detail twose ariko utu twakwereka ibyiza bitatse u Rwanda ibyiza bitatse Karongi nawe niba wifuza kuzahatemberera n'ukuri uzanyaruke ngiyewe ijana ku ijana ndahakurekomanze ibihe byiza rero mukomeze mugubwe neza bizu.